Murakaza neza, muryango mugari, muryango dukunda cyane, muryango ukomeza kutwereka ko mudukunda cyane. Uyu munsi twabazaniye topic igira ati: tugiye kuganira kuri Bruce Melody na The Ben. Banyarwanda, Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, aho muherereye hose, abadukurikira kuri uyu murongo wa YouTube, turagira ngo duce amacakubiri hagati y'abari abantu babiri. So tudatinze, tutizinze mu magambo, The Ben, sorry, The Ben na Melody, bariya ni abana b'u Rwanda. Urumva, ni abana b'u Rwanda bavukiye, nubwo The Ben atavukiye mu Rwanda, akavukira mwa kiriya gihugu cy'abaturanyi cya Uganda. Melody nawe murabizi ko ari umwana wahariye i Kanombe. Urumva, sinibaza ukuntu mushaka kubateranya. Bariya ni abantu bakuru kandi baziranye ku bintu byinshi cyane. Urumva, njye rero kumbwira ngo Bruce Melody yashatse kwica igitaramo cya The Ben, ngava mu Rwanda n'imodoka ngajya mu Burundi, bro, biriya bintu ni ukutubeshya, ni ukutubeshya, kuko icyo kintu icyo mpamya neza cyo, ntabwo Melody yashaka kwica kiriya gitaramo. Yari kucyica se ubundi amafaranga bari Abarundi bari bahaye Meddy, sorry, The Ben, ari amafaranga akaba ariyo atwara? Ese yari kucyica hari isambu babibikanyijwe? Byibuze abevuga ngo byibuze ni n'icyo kiriya gitaramo, iriya sambu nzayitwara. Hari inzu babibikanyijwe se? Bariya ni abantu bari very talented. Urumva, ni abantu bazi ibyo bakora, ni abantu basangiye izina ry'ubuhanzi, ni abantu basangiye byinshi twebwe tutazi. Urumva, kandi igitangaje, Bruce Melody na The Ben banyuzamo bagahura. Urumva, kandi na biriya biganiro byose tubona, tugenda tubona ku ma YouTube channel, Melody nawe arabikurikira na Bruce Melody akabikurikira, sorry, Bruce Melody arabikurikira, The Ben akabikurikira. Njye ntabwo nibaza impamvu rero Abanyarwanda mwajya mureka guteza ibibazo, mukareka guteza amakimbirane, mukareka guteza amakimbirane hagati y'abantu babiri bikundaniye kweri, Njye ntabwo mbyumva neza kabisa. Bruce Melody ni umugabo mukuru wubatse, ufite abana. Urumva, The Ben nawe nubwo atarabyara, ariko ni umuntu mukuru. Urumva, bari abantu, ni abantu tuzi ubushobozi n'ubuhanga. The Ben azi kuririmba, turabyemera, arakora, tumuziho ibitaramo byinshi cyane yagiye, amashow biz yagiye, amashow yagiye akora menshi cyane. Bruce Melody nawe tumuziho ubushobozi n'ubuhanga, yarakoze kandi ibikorwa bye birivugira. Bariya abantu, ngewe rero kabisa ngewe ndabafana pe, ndabafana, ndi umufana wabo. Ariko ibintu nka biriya byo gutwika kugira ngo abantu bibonere ama views, biriya bintu ntabwo ari byo. Urumva, mujye mugerageza mukemure ikibazo. Gusa ngewe The Ben na Melody ndabakunda, nzabafana kugeza end of my life. Mwa bicucu mwe, mwebwe mwirwa mushaka guteza abantu.